menya iwacu, menya ibyabaye iwacu, menya ibibera iwacu, menya ejo hazaza iwacu murenge. Ni mu kiganiro menya iwacu. Mbere yuko tugira icyo tuvuga turasaba ko twese abahatanya gukomeza kwibuka icyaduteranyije twese uko tungana, dutanga ihumure duhereye kuri twebwe abahagaze ahantu ubwoko bwose bwacu ku isi kuri Imana ikomeze ibahumurize. Amasaha baduhaye n'amagambo twifuza kuvuga ntibingana, ariko turagerageza guhinahina. Dusome twihuta igitabo cy'Itangiriro, igice cya 4 umurongo duhere ku wa 3 no kugeza ku wa 8. Igice cya 4 cy'Intangiriro duhere ku murongo wa 3. Bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ariture Uwiteka, na Abeli azana kuburiza bw'umukumbi we no ku rugingo rwabo. Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye, maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye. Kayini ararakara cyane, agaragaza umubabaro. Uwiteka abaza Kayini ati, ni iki kigurakaje kandi niki gitumye ugaragaza umubabaro? Nukora ibyiza tuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha birituga tugira ku rugi, kandi ni wowe byifuza, ariko ukwiriye kubitegeka. Kayini abibwira Abeli murumuna we, kandi bari ku gasozi. Kayini ahagurukira Abeli murumuna we aramwica. Mu gitabo cyo Kuva igice cya 20:13 haravuga ngo ntukice. Tugende Matayo igice cya 2:16 ndasiganwa mwanya bampaye. Matayo igice cya 2 umurongo wa 16 18. Matayo igice cya 2 umurongo wa 16 kugeza ku wa 18. Bibiliya iravuga ngo Herode abonye ko yatengushwe n'aba banyabwenge ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari i Betelehemu no ku misozi yose iri bugufi bwaho, maze bamaze imyaka 2 n'abatarayimara, nk'uko yagereranyaga igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge. Nibwo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yeremiya byasohoye ngo induru yumvikana i Rama yo kurira no kuboroga kwinshi, Rasheli arira abana be yanga guhozwa kuko batakiriho. 5:21 niho nsoreza gusoma. 5 Matayo 21. Bibiliya mfite hano ngo bumvise ko abakera babwiwe ngo ntukice, uwica akwiriye guhanwa n'abacamanza, ariko jeweho ndababwira yuko umuntu wese urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'ubucamanza. Uzatuka mwene se ati wamupfuwe akwiriye guhanirwa mu rukiko. Uzabwira mwene se ati wagicucuwe akwiriye gushyirwa mu rukiko mu muriro w'Igehenumu. Nifuzaga ko iyo tuza kugira umwanya muremure, numvaga ko ntabwiriza uyu munsi, nari nkeneye gutanga ikiganiro gisobanura ubumenyi kuri jenoside cyangwa se ku bwicanyi. Ibyo nifuzaga ko cyane tujya kwibanda kuri jenoside n'ubwicanyi bukorerwa ubwoko bwacu n'isano bufitanye na Bibiliya.
rero mu minota 20 kurumva ko ndashobora kubivuga c'est une exposition habyagombaga gufata umwanya muremure. Rero jenoside ubwayo ni iki? Iyo twumva ijambo ryitwa jenoside, iyo twumva ubwicanyi, ibyo bisobanura iki? Kuko twamaze gusoma muri Bibiliya n'ubwicanyi bugamije kurimbura, kumaraho, gutsembatsemba, guhanagura, gukuraho, kuzimya iki gurupe y'abantu bakomoka hamwe, b'ururimi rumwe, b'umuco umwe n'akarere kamwe ndetse n'imyizerere imwe. Jenoside kandi ni ubwicanyi butegurwa n'abantu kanaka cyangwa ubwoko runaka cyangwa umuntu runaka akoresheje abandi bantu cyangwa se akoresheje leta cyangwa akoresheje abasirikari cyangwa se gutsemba ubundi bwoko, hagategurwa igihe bizakorerwa, abazabishyira mu bikorwa n'intwaro bazakoresha ku buryo butandukanye bizakorwamo. Iri jambo jenoside rikomoka mu ndimi zibiri zitandukanye, ni amagambo abiri nanone yatiriwe mu ndimi zibiri, ikigiriki n'ikilatini, mu mwaka w'1943 n'umugabo witwa Raphael Lemlin. Ayo magambo ni genos, aho ni mu kigiriki, bisobanura ngo ubwoko. Irya kabiri side cyangwa se kaedo, riva mu kilatini, risobanura kwica. Rero ayo magambo yombi, ubwoko, kwica, nibyo bivamo cyangwa se nibyo byahuriyemo n'ijambo rimwe ryitwa jenoside, risobanura kwica ubwoko. Turi kumwe? Nasoma gusa. Byose rero hamwe nibyo ngibyo mvuze ryitwa kwica cyangwa se gutsemba no kumaraho ubwoko. Yitwa jenoside ryari kandi yemezwa ko ariyo nande? Jenoside yemezwa ko ariyo kubw'amategeko ayigenga n'ibimenyetso biyiranga byashyizweho n'inama mpuzamahanga uhereye muri uyu mwaka w'1934 maze kuvuga haruguru. Iyo nama mpuzamahanga rero isuzuma ibimenyetso ikayemeza ko ari n'amategeko ayigenga mpuzamahanga, rero ikemeza ko ari jenoside. Niyo mpamvu uyu munsi wa none ibibera iwacu babyita ubwicanyi, kuko amategeko mpuzamahanga atarabyemeza ko ari jenoside. Bidike inama mpuzamahanga igomba guterana ikareba ibimenyetso, ikareba n'amategeko ayigenga, bakabona kwemeza ko ariyo. Niyo mpamvu rero itaremezwa kugeza uyu munsi, kuko amahanga atarayabwirwa, atarabona raporo yuzuye ariyo igihugu cy'u Burundi, ariyo n'igihugu cya Kongo byimanye ibimenyetso byanga yuko hakorwa investigation cyangwa se hakorwa enquête kugira ngo byemezwe ko ari jenoside. Iyo mpamvu bimaze imyaka 17 bitaremezwa ko ariyo, n'uyu munsi bikitwa ubwicanyi. Jenoside rero ishobora gukorwa mu buryo bwinshi. Reka mvuge uburyo bubiri. Ubwa mbere niyo nise jenoside invisible cyangwa se jenoside itagaragara. Iyo itagaragara irimo ibice byinshi, irategurwa nayo igashyirwa mu bikorwa, ariko ibyo yateguye ikabitegura ubu, ikabikora ubu nyine, ariko ingaruka zikazaba mu gihe kizaza. Turi kumwe? Munkurikire ko ndigisha ntabwo mbwiriza. Ibyo byateguwe rero bikorwa nanone
bikazica ejo hazaza nka kwa kundi kw'indwara ya sida cyangwa se urukingo. Iyo indwara ya sida uyandura none ariko ikazagira ingaruka ikazakwica mu gihe kizaza. Iyo ngiyo ni indwara yakozwe n'Abafaransa, ikorwa n'Abanyamerika, ikorerwa muri Amerika, ariko ubushakashatsi bwayo babikorera hano mu birunga babikuye ku mashwane y'ingagi. Aho niho havuye jenoside. Abayikoze bari abadokiteri 12 bari bayobowe na Kissinger Enrico, bari bayobowe na Amerika, bari bayobowe na n'Ubwongereza. Baraza barayikora, bamaze kuyikora rero baraza bayitera abantu bagamije kugabanya umubare w'Abanyafurika. Icya kabiri ni inkingo mujya mubona batera abantu. Iyo bakubwira ngo baragutera urukingo baba bagutera isumu izagira ingaruka mu myaka izaza. Iyo mpamvu uri kubona ibihugu byinshi byanze iyi urukingo rwa covid kuko harimo ingaruka y'igihe kizaza. Ibyo rero ariko bigategurwa uyu munsi bisa nkaho bidafite ingaruka, ariko bikazagira ingaruka yo mu gihe kizaza. Icya kabiri hakaba kandi indi jenoside idagaragara nayo ariko ikazagira ingaruka vuba nka kwa kuri kwa covid. Uyu munsi muri mukubona covid igufata none ejo bundi ugapfa kakuriya kwa Ebola nayo ishobora gufata uyu munsi ejo ugapfa. Ariyo mumaze kubona igenda ihinduka kuko abantu bayikoze bagerageza muri uku babona bidakunze bagahindura ubundi buryo. Bamaze kuyikora bayituma mu Buhindi. Abahindi babona occasion ya technology babahaye barayihindura, niyo yabaye COVID-19. Batangiye kuyikoresha abandi bakoporora, abadage bakoporora iya technology nabo barayihindura iba variants. Nabo abongereza nabo barayihindura, ubu ngubu igeze mu yindi Delta. Niyo mpamvu rero urukingo baduhaye bazatuzanira ubunyine nubwo bari barakoze ari urwa COVID-19. Ubu nta kamaro rufite kuko yavuye muri urwo rwego igeze mu rwego rwa gatatu. N'ababiterwa ni uguterwa ibizabamara ntacyo bizabamara ku mubiri kandi bitegura kuzabica igihe kizaza. Turi babiri. Kujerekeye inkingo, hari inkingo z'uburyo bwinshi bakingira indwara nyinshi. Hari n'ibyo muzamwumva ingingo bita umukondo bazabita inkondo y'umura. Cyane cyane iyo ni jenoside yuzuye bayikorera kugira ngo batere abana bakiri batoya batarakura, uwo bayiteye wese ntazabyara mu myaka izaza. Ubundi buryo bwa jenoside rero butagaragara nubwo nise politike intellectuelle. Mumfashe twumvikane nicyo cyatuzanye ni ukugira ngo tumenye aho isi igeze. Ubundi bwicanyi iyindi jenoside yitwa jenoside politique et intellectuelle. Iyi ngiyi ikorerwa abantu, igakorwa mu buryo butatu, kandi iyi ngiyi twarayikorewe twebwe ubwoko bwacu bw'Abanyamulenge. Yatangiye ryari ni ugukumira abantu mu buyobozi, abantu bari mu gihugu cyabo ariko bagakumirwa mu buyobozi bw'igihugu cyabo, accès yo kubona uburenganzira mu buyobozi nk'abandi bantu. Iyo ni imwe. Iya kabiri ni ukuvutswa uburenganzira bwo kwiga, ari nabyo mwabonye mu myaka yashize politike yateguwe kera yo kuturimbura twebwe tukabona gusa ishyirwa mu bikorwa. Byari byarateguwe kera batuzanira jenoside intellectuelle ku buryo umurenge wacu hose aho kutuzanira za section za scientifique amasection yandi ashobora kutudevelopa, twese batuzanira pedagogie. Muri pedagogie nabo batuzanira cycle court.
wakoze igitangaza w'umunyamurenge warangije inagihe imyaka ine yasigaye ku abana babo bariko biga naho twebwe abacu twese baduha impano yo kuba abarimu. Iyo ni jenoside intellectuelle banga ko twiga ari nini no kutemerwa mu gihugu nk'umunyagihugu imyaka tumaze yose mu gihugu imyaka irenga 500 ariko kugeza n'uyu munsi tutaremerwa mu gihugu ni ubundi buryo bwa jenoside. Nihuta rero ubu buryo mvuze bwose haruguru bw'ubwicanyi bakoresha ubwenge, bakoresha siyanse, bakoresha na tekinoloji aribyo bita tekinoloji microbienne n'ayandi namaze kuvuga ariyo bita nono. Iya kabiri navugaga ni ubundi buryo bwa kabiri bukomeye bwa jenoside aribwo aribwo bugaragara aribwo nita biologique bwa bundi aribwo twavuze tugitangira gutegurwa no gushyirwa mu bikorwa, kwica, gusenya, kudimura. Navuze ngo isano ryabyo ibingiri bikomoka muri Bibiliya muri Yohana igice cya 4 n'umurongo igice cya 10 n'umurongo wa 10 aho Bibiliya ivuga ngo nta kindi kizana umwanzi keretse kwiba, kwica no kwangiza. Ubwo rero n'ubwicanyi bw'ubwoko n'abantu kuvutswa ubuzima ni ukwanga ko babaho. Iyi ngiyi ikorwa n'igihugu ikoresheje ingabo, abasirikari, ibikoresho, imbunda, inkota, icumu, esanse, aside n'ibindi byica umubiri. Hari jenoside zabayeho kera, jenoside yo muri Bibiliya mu isezerano rya kera ni nyinshi cyane, ariko turayibona igihe cya Nowa, tukayibona igihe cya Mose, tukayibona igihe cya Daniyeli, tukabona igihe cya Esteri, tukayibona ndetse n'igihe cy'abamakabayo muri 167 hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya igihe cya Antiyoko Epifania. Jenoside rero yo muri Bibiliya mu isezerano rishya nayivuze hamwe gusa ni ya Herode le Grand yisha abana b'Abayuda i Yerusalemu ariho twasomye muri Matayo. Iyo ngiyo irukwayo. Hakaba na jenoside y'amateka y'isi cyangwa yabaye mu mateka y'isi, yabaye muri Armenia, yabaye mu Bayuda Abayisiraheli y'abanazi bishwa, Abayisiraheli bishwa na Hitleri, yabaye mu Rwanda mu 1994. Noneho hakabanga n'iyi ngiyi turimo yatangiye mu 1964 kugeza uyu munsi mu Gatumba ariyo gatumye duterana hano. Niyi iriko ibera iwacu kuri no misozi no muri kino gitondo irimo iraba niriya iri kubera muri Noro muri Ituri. Nibi turimo rero gukorerwa n'aba bakongomani bene wacu dusangiye igihugu, dusangiye izina ry'abakongomani, usibye ko aribyo navuze ko amahanga ntarayemeza, ariko ibikorwa, ibimenyetso n'amategeko biremeza ko ari jenoside dukorerwa. Ntabwo ari ubwicanyi, ni jenoside dukorerwa nuko amahanga atarayemeza. Mwabibonye na mu gitondo abakurikiye amakuru i Burundi mu nkambi banze ko babyibuka, banze ko baterana nk'uku kuko aribo babikoze, n'ubu baracyabipfobya, n'ubu baracyanga ko bivugwa. Ariko ntituzareka kuvuga, ahubwo nababajwe nuko mutazanye abasobanura ngo n'abana b'abahanga nabo bajya bumva, abari hanze bumva ibyatubayeho. Murarika n'abandi yo muza kubitegura ibikorwa nk'ibi, mwaba mufite n'abandi bafite akandi kenge gatoya ka Mungu. Impamvu rero zitera ubwo bwicanyi cyangwa jenoside uko zaba zivugwa kose, inzira zanyuramo zose, uko bazita kose, igisubizo ni kimwe gusa. Navuze muri Yohana igisubizo ni kimwe, ni imirimo ya Satani gusa. Amina. Ni imirimo ya Satani gusa, kuko twasomye ngo ikimuzana ni ukwiba, kwica no kwangiza
aribyo twakorewe kwishikirwa abantu, gusahurwa amatungo, gutwikirwa no kwangazwa. Umuhanga yaravuze ngo kuko bo uko bameze nuko, umuhanga yaravuze ngo habaho abajura b'uburyo bubiri. Habaho umujura wibira inzara, hakabaho n'umujura wibira umwuga cyangwa se wibira ingeso. Waba undi wibira inzara iyo amaze guhaga, iyo amaze yabonye icyo yiba azatuza umutima. Ariko wa wundi wibira ingeso turi kumwe ntajya yiba ikimugirira akamaro gusa, kuko iyo abuze ikimugirira akamaro ajya yiba n'ibitamugirira akamaro. Yamara kubibona umutima umaze kuruhuka, bya bindi yibye kuko nta kamaro bimufitiye akabijugunya. Ndetse bajya barengaho umujura w'ibiri ingeso ajyagera hakiyiba ubwe. Filozofi iravuga yuko umujura nyako umwuga aza yiyiba ibye yarangiza akabihisha. Iyo amaze kubihisha wa mutima rero w'ubujura iyo umaze kuruhuka ngo asubira yagisubiramo akajya gushaka ibyo yari yibye aho yabihishe, yabibona ngo akanezerwa akavuga n'iki cyanteye nongeye kubyigarurira. Abakora jenoside rero nuko bameze, ntibayikorera si ubwicanyi babikora kubw'impamvu runaka, ariko jenoside bayikora bidatewe n'impamvu ye, bitewe n'ingeso yabo. Aribyo twasanze muri Matayo havuga impamvu ituma babikora. Matayo 5:21 herekana impamvu zitera umuntu kwica undi, kwica abandi no kwica ubwoko. Twasanze harimo amagambo menshi ariko nayakubiye hamwe. Ni irari bituma abantu bica abandi, ishyari, kutanyurwa n'ukwari, kutanyurwa n'ibyo afite, inzangano, umujinya, inzika, intonganya n'ibindi. Ibyo byaba Kayini na bica ba Abeli n'ibyaba Lameki bigamba kwica abandi bantu. Nihuta rero reka mvuge jenoside cyangwa ubwicanyi bwa Herode igihe cy'ivuka rya Yesu Kristo, kuko bifitanye isano n'ibyo mu Gatumba cyangwa se n'ibyo turimo dukorerwa uyu munsi. Ndavugamo ingingo nkuru nyinshi ariko ndavuga nkeya kuri ubu bwicanyi. Uyu mwicanyi cyangwa se ubu bwicanyi ariyo jenoside, kuko icyo gihe itegeko rya jenoside ryari ritarabaho. Nanone ryakagombye iyo biza kuba kino gihe iryo tegeko, icyo gihe itegeko ryari ryarabayeho, Bibiliya niyo iba yarabaye iya mbere gutanga ijambo jenoside, kuko habaye ubwicanyi bumeze nk'ubu bwacu. Ibyo byakozwe na Herode bitaga mukuru, wari umwami w'Abayuda ariko atari umuyuda. Yari mwene Antipa wari utwaye Yerusalemu, wavukiye Ashikeloni mu mwaka 37 imbere ya Kristo, akaza ndetse kuva ku bwami no gupfa mu mwaka wa 4 Yesu amaze kuvuka. Muri ibyo ngibyo harimo amasomo usomye kwa kuvuka kwa Yesu no gupfa kw'abana kubya Herode. Harimo amasomo asa na yacu ngiye kwihuta mvuga kandi kugira ngo soze. Isomo rya mbere dukuramo ni ishyano ryo kugira igihugu gitegetswe n'umuyobozi ukiri muto, igihugu gitegetswe n'umuyobozi w'umunyeshyano, igihugu gitegekwa n'umuyobozi wumva amabwire, igihugu gitegekwa n'umuyobozi wikanga buri munsi ko bamukura ku mirimo, igihugu gitegetswe n'umuyobozi washyizweho n'agatsiko udashyizweho utarakorewe amatora n'abantu. Ibyo niyo byabaye kuri Herode. Herode yabaye umwami w'Abayisirayeli atarakwiriye kuba umwami wa Isirayeli. Ni nayo mpamvu iyo mukurikirana muri Matayo mugakurikirana genealogy, amavuko, ibisekuruza muzamubona muri Matayo igice cya mbere, ari amasekuruza aberaho kwerekana ko Herode wabaye umwami atari we wakagombye kuba ari umwami, kuko bahera kuri Adamu bakageza kuri Yosefu umugabo wa Mariya. Luka bagahera kuri Yosefu umugabo wa Mariya akageza kuri Adamu. Ibyo byerekana ko iyo Abayuda bataza kuba muri colonization, iyo Abayuda bataza kuba munsi y'uburetwa bw'Abaroma,
umwami wa Isirayeli. Ariko kubera rero kwa gutegekwa kwa gukororizwa Herode abariwe uba umwami. Rero icyo twiga muri iyi jenoside yabaye mu bana Abayisirayeli ni iki cyo gusenga Imana kugira ngo tugire abayobozi bakunda abayoboke babo, abayobozi bakunda ubwoko bwabo, abayobozi badakunda intebe kuruta abayimuhaye. Turi kumwe nawe. Icya kabiri, inkuru ya kabiri dusanga muri aya makuru ya Herode ni umugambi w'umuntu unyuranye kure n'umugambi w'Imana. Amin. Bibiliya yatubwira ngo Herode yagambiriye kwica abo bana bose, ariko muri abo bana hari umugambi w'Imana ariwo akeneye kwica. Ariko rero kuko ari umuntu wagambiriye byatumye abana bapfa, ariko wa mugambi w'Imana ntiwapfa. Nicyo cyatumye murokoka nuko hari umugambi w'Imana. Amina. Umugambi w'Imana ntujupfa. Umugambi w'Imana uko waba umeze kose, uko waba ungana kose, ntabwo twari tuzi ko hazasigara imbaga ingana itya. Ariko kuko ari umugambi w'Imana, Bwana na asifiwe, Bwana atukuzwe. Tumaze imyaka irenga 17 turimo twibuka abacu bapfuye. Yewe navuga ko uyu munsi tutibuka abacu bapfuye gusa, ahubwo twazaga kugira umwanya wo gutekereza no gushima Imana kuko hariho abarokotse. Amina. Iyo tubona umwanya nabihinduye muri iki gitondo maze kubona iminota mikeya bampaye, ariko navugaga impamvu z'ababembe 10 bagarutse batagarutse, ariko wawundi umwe akaba ari ugaruka kandi yagusaba iki. Nabivugaga ngo impamvu nazituma abantu badashima Imana, abantu biragirwa gushima Imana, nabivugaga ariko amasaha y'anguri. Icya gatatu rero, uretse gusa kuko hari uwo mugambi w'Imana, icya gatatu isomo dukura muri jenoside yabaye nuko umwanzi agucira kobo, Imana ikagucira akazi. Turi kumwe namwe. Igihe cyose umwanzi araplanifia, umwanzi arategura, umwanzi akora ibyo yumva ashaka. Abafite za WhatsApp muzi byabaye ejo, baje bazi ko ejo nta muntu usigara, ariko baramutse mu gitondo. Uyu munsi ku itariki 13 nari Bujumbura, saa 4 za mu gitondo twari mu gitaramo, za nijoro twari mu gitaramo, twumva amakuru baratubwiye, bamaze kutubwira amakuru twazindutse gutaracya tuzi ko nta muntu n'umwe wasigaye, ariko tuhageze twasanze abasigaye ari bo benshi kuruta abapfuye. Muhumure rero, Imana iziducira akanzu igihe umwanzi yaduciye akora. Muri abo ngabo gahunda y'Imana n'imiteguro y'Imana nuko abarokotse icyo gihe Imana yarakoye kubera ibintu bitatu cyangwa bine. Ikintu cya mbere nuko Imana yari ikeneye kubageza aho bari bataragera. Icya kabiri yari ikeneye ngo babe ubuhamya no kubwira abandi bantu, no kubwira ubundi bwoko buzaza, no kubwira ikindi gihe kizaza ko ubwicanyi ari bubi. Tuba yari ukwagura ibitekerezo no kugira ngo tubone imfasha nyigisho. Icya kane, Imana itera amapfa ni nayo itera aho bahahira. Kuko Herode amaze gutegura kwica abo bana, iwe yarazi ko arangije, ariko kuko bari mu mugambi w'Imana, byatumye Imana iranza gutegura abanyabwenge. Baraza, bageze, bazana izahabu, bazana ishangi, bazana n'icyobo. Izo zahabu nizo zabatunze igihe bari barahungiye mu Egiputa. Murabyumva? Imana izitegura ibyo abantu badategura, ibyo batazi. Hari ibintu byari byarabaye mbere yuko nimwibuke haba ibitaramo byinshi kugira ngo igihe nikigera Imana itange provision izadutunga i Nairobi, izadutunga mu bindi bihugu
abantu bose benshi batataniyemo. Icya gatanu yahagaze iruhande rwanjye, inzira yo gushyirwa hejuru iteka ryose izica mu buhunzi. Yego, inzira yo gushyirwa hejuru iteka ryose ica mu bwicanyi, ica mu nzira mbi, ica mu bihe bitatworoheye. Niba mwumvise ubuhanuzi cyangwa umunyamahanga wavuze mu gitondo yavuze ngo ndabarahiye ukuri kw'Imana ngo niba atari Imana nkorera ngo ndabizi neza ko nyuma y'aha ngaha ngo ubwoko bwanyu bugiye gushyirwa hejuru bumenyekane mu mahanga yose. Icya gatandatu, icyo Imana yakuvuzeho ntawe wahindura umugambi w'Imana. Yesu Kristo yavutse ari umwami, yavutse kugira ngo abe umuhanuzi, yavuze no kugira ngo abe umutambyi w'Yesu n'umucunguzi. Herode rero nta mbaraga yari afite zo guhindura, kuko nawe it was concerned, nawe yari concerne, nawe Kristo yagombaga no kumucungura. Ni nayo mpamvu mwabonye abantu bemera ngo barashaka Baraga ngo ari gupfa aho guhitamo Kristo, kuko Baraga nawe yari akeneye agakiza. Rero bavandimwe, iza gusoza icyo Imana yatuvuzeho, jenoside ntiyacica, icyo Imana yatuvuzeho nta mubembe uzacica, icyo Imana yatuvuzeho nta mutwe uzagihindura. Kumenya misozi kera kose tukiri batoya twakuze twumva yuko ari wacu, n'uburi wacu, kandi hazahora ari wacu. Ariko icyantumye, icyantangaje n'ibi bisigaye inyuma. Icya karindwi kiravuga ngo abaguhiga nibo bazabanza gupfa. Herode amaze guhunga Yosefu, amaze guhungisha umwana w'Egiputa, arayemo imyaka irenga 2. Bibiliya iravuga ngo nijoro marayika araza abwira Yosefu, aramubwira ngo ntutinye guhunguka ngo kuko wakwicaga. Bari kuza abakoloneli, n'umwe yarapfuye, none ubundi yarapfuye, n'umugoroba atabandi kandi imyizerere y'abantu iragoye. Abantu bari gusengera abanzi babo ngo bakire kurwa. Bibiliya iravuga ngo sengera umwanzi wawe aveho. Bagomba gupfa mbere yacu. Yosefu yahoze mu nzu y'abami, ariko kubwo gusa kuba umubyeyi wa Yesu, Imana yamugize umuhanuzi inshuro 4, yarose 4 kubwa Yesu gusa. Amina. Baseraga ngo bararose, bamunyakazi bararose, twavuga umubare mwinshi. N'ubu abaraha mukomeze murote kandi musohoze ibyo mwarose n'ibyo mu mirenge wacu. Soza rero ibyayishuwe kabiri umurongo wa 10 mbwira abavandimwe twaje guhumuriza. Nzi yuko Bibiliya ivuga yuko Satani azashirisha benshi muri mwebwe mu zimbohe bakageragezwa iminsi 10, ariko Bibiliya itubwira ngo mujya gukiranuka muri byose, natwe azaduha ikamba ry'ubugingo. Abikorera bakabiri igihe cya mbere umurongo wa 3 aravuga ngo tubahumurishije ihumure rituruka ku Mana yacu, kuko niyo nyiri humure kandi ariyo iriduha twese uko tungana. Imana ihumurize ubwoko bwacu, Imana ihumurize ababuza babo gukatumba, Imana iduhumurize kandi ihumure dukeneye ni ugutsindira igihugu cyacu.